ibintu by'ama subscribe ama comment like mani fale kamera ku Instagram oya sana silipa oya okay Instagram ya bara ya ni sina wallahi ni Instagram ya bara ya mani punta mani ndakunda oya tugira Instagram ya bara ya ndakurega bara ya kinze nashaka kumbera ngabo ndi kukubaza kugirango tubyibura tubabanyarwanda bagufashe igaro ushaka kunza muri sukari igaruke twabonye urarami kuvuga ko Instagram bayihakinze tubwire barayihakinze mvana icyo kimiko twakatinze mwana reka tugende rero wowe duhereze microphone tugende abone ufite buraka ngende ibyo mwakuvugira hagize muzabona mikoro ariko mwanishije kandi kigano muzibashe mugishiraho mutano no gutangira yes reka tunje tugwikaze wowe uri kureba X large twizere kumeze neza cyane uri hose gahunda zitandukanye ari fresh kabisa uyu munsi turi Kanombe nkuko bisanzwe tutembera hirya no hino uyu munsi twakore rero Kanombe hari inkuru twaje kureba mu bice bya Kanombe hano ariko ari umuntu tuzi muri showbiz nyarwanda ubitwika bigatwikika cyangwa se bigatwikika akaba yitwa Fofo the Dancer twaje gukorera video hafi no muri quartier yiwe then turavuga ati se ubundi watembere wanyura kwa Fofo twareba niba hari tukagira akantu runaka wenda tuganira nawe nibwo bwa mbere tugiye gukorana n'umuntu video tutigize tumuhamagara reka tugire gutya sinzi niba biri bugende nkuko tubitekereza cyangwa Fofo the Dancer ari bubyakire nkuko bikwiye niba hari harye basanga yanatembereye ntibabimenya gusa icyo nuko nibwo bwa mbere byibura abandi wenda rukuntu tugira gutyo tukabaganiriza tukababwira bati tuje kugusura twakore video hano kuri Kanombe hano kuri nimba bahita gute wenda kuwavuga ntabwo ari necessary cyane gusa twabuze zoterera aho kugira ngo tugendere aho ngaho Fofo dusanzwe tumuzi hafi hano tuganire na Fofo se buriya ibintu bijyanye no kumugera watigize akore inuze yabigira intambara salama mupapa bimeze bite se tubona zukambara agapfukamunwa mwana ntabwo turwaye korona ariko nazo twambaye nta kibazo bimeze bite se ija dariye dada nawe hari yagiye yagiye ari utuntu arakana arajya gukora ku muhanda ariko mu kanya tuba tuje rero hano kubasura gatoya ese ko bidakunda ibi ntabwo bikunda mabuza arabyanze yambuze ko nta muntu uzinjira amahangana arimo se mabuza ari umuntu warimo gukorana ikiganiro kuri telefone agikorana nyuma nk'amasaha abiri ariko mwarinda amasaha yarangira gukorana kwinjira ikiganiro ari gukora ikiganiro kimeze gute ikiganiro ntabwo ari ngombwa kukivuga yambuje kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko bitegereje n'amasaha abiri nibwo ari bwo kirangije wazaza gafite ibiganiro akora ari gukora ikiganiro kuri telefoni ntabwo ndi gusobanukirwa sinzi ikiganiro arimo gukora nawe njye ntabwo mba mbizi ariko gusa nyine yambwiye ko umuntu uzaza ukomanga amushaka uzaza avuga ko nyine ntaho hari ariko arimo ariko arimo none ubwo ngubwo ko dushaka kuganira nawe niba binda ntacyo bitwaye twamutegereza ariko twebwe afite ngo amasaha angahe amasaha abiri ariko ari hafi kurangira mwamutegereze nta kibazo Nze witwa nde wowe ni banyita Samuel usanzwe uba hano se nawe nsanzwe mbana nawe yanga ija duze ko ariwe tumenyereye cyane twa dusanga hano kenshi na kenshi jada kenshi na kenshi nyine we bari kora nyine turabana ariko we nyine kenshi na kenshi usanga ariwe nyine aba ari kumwe cyane nize mabu nyakubuja yarababwiye ngo harya ngo umuntu nako najya basura ngo ari gukora ikiganiro ngo bigende gute yaratuye ati niko ajya dukingura umuntu wese tubonye ntabwo ari byiza cyane nyine ngo natwe dukurikiza amabwiriza amabuje aba yatubwiye ibiganda bakora se bimeze gute nimba ari amakuru bafite wowe tubwire mu magambo ngoma se ibiganda bafite ntabwo mbizi ibiganiro akora kuko ntabwo mba ndi kumwe n'aba bari mu nzu yakinze hose ntamenya ngo ni ibingibi n'ibi aho gusa nk'iyo nyuma y'iminota mike mwategereza ko ari hafi nko kukirangiza mwese umaze igihe kimwe n'uba tubana hano ngiye kwambara ndi wa amezi atatu n'igice mbona se wenda ureka kutubwira ku bijyanye n'ibyo biganiro kutubwira ubona biteye gute cyangwa niza
Iza dance zimwe bajya. Oya naga ari dance ko nago nge namenye abari mu nzu se nago namenye ibintu barimo gukora. Ari cyo kamera gutwaye kuba turi kuyigutunga. Oya kamera kamera se kubimo gukinura nta kibazo ariko se we yanga nyine ko ari ibintu byagaragara mu rugo nyine nabi. None se wubanye nawe iki gihe cyose bya bintu ajya tubwira mu interview nimba wenda ubizi ujye ubona ari byo ko bya bintu ngo private dance ngo sije online dance n'ibiki byose ari amakuru bifite wajya bikora muri muri sala sana amakuru mbifite uko njye ntabwo mbizi ariko ujye ubyumva ntabwo njye ubyumva interview se ntabwo ujye uyabona ntabwo njye nyabona ko njye ntabwo mbizi mba nibere mu kazi kanjye none biragenda gutsiramutegereza hano hanze cyangwa kuba sinzi ariko muhagaze hano gakeya wenda yaba arangije umunota kubonana nawe Alright nuko ngo ku access ni ingi tubanze turebe niba ari ikintu twagira gutya twaza kuza kuganira na mavuga none se wenda niba nacyo bigutwaye kwa komanga for the dance oh yeah for the dance umva fofo man baba dira wanzuka umva man none se ngo burebesha kamera hirya base rebesha kamera none se kibazo kimwe wewe twebwe twari turi hano ikanoma twari turi hano kanombe mwana fufu turavuga ngo tugusure bisanzwe none se suri umuntu wa showbiz yes fufu wanza agiye kudufungurira reka turebe ukuntu diri zimeze zifashe hano hanze fufu ina di dance ariko urabona ko fufu yari yambaye ibintu biri sexy man yes nuko ngo bimeze fufu di dance reka twizere ko ibintu ari sawa cyane nuko ngo ni ex large reka tunaguye ikaze fufu ana dufungurira tuganira nawe amagambo abiri atatu tumva ukuntu byifashe Yes, Samuel wakoze cyane wenda shobora nizere ko bitari kugunganisha na nyoko gusa gusa nuko ngo ko bimeze hanyuma tunakora ameza tukora ibintu by'ama subscribe ama count like mani fale kamera ha eh none se mwana biri serious ukiye ko mu fale kamera ha nta bari kanakugira cyangwa mu kwanga ari serious mu mani mujye mu abantu bakuze fofo nako twari tuzi ko biri ku rwego rwego nagusabye ko muvana kamera kandi warebesheje kamera handi yawe mwana wirebesheje kandi mushaka ko tuvugana tuzere kamera gacha urabyumva gute Mana aku kumpul aku edit kamera cakap. Tunggu sebab boleh cuba tu ciri. Hati kau nak. Umfang mungkin. Gadi, nuzi mje kamera man. Hari kau kamera ya dia hand. Nanti sih cuba tu ciri, fufu. Icuba tu ciri. Kuku gani dah? Nau ibu cakap tu gus. Wena. Aba anu bakuze. Firman tu fitem umat kau akuan. Nigo tu sebara kuze baku tunggu rumah nugu. Nau tu. Kuza kasih nyici. Mano z'amafaranga umpombeje cyangwa wenda nubwo namaze kuyafata z'umukiri umpombeje gusubira amafaranga nzongera kuyarya gute ariko wibuke ko uri umuntu uri muri showbiz kandi anytime showbiz ni ukuza kumvanya ndi kumwe n'umukiriya nonze tukuvangiye gute bazi ukuza kumvanya n'umukiriya mani bo turi inshuti sibyo kamera ya kuyo kamera ya gihe hanze iri gufotora ibyo hanze rero ndakeka none se ubu urumva ndibuza kumusubira imbere se umva ndibuza kumusubira imbere namba yumvise none se ikibazo kiri hehe kambanze na nakupe telefone Fofo tuba tugira ngo mwanerega tuganire wowe uri muri showbiz kandi abantu benshi barakuzi sinumva ikintu kiba cy'ikibazo cyaba kirimo cyatuma ubigira intambara bigeze hano kabisa usko uziko umano nkubise ikintu uze nimba ari kamambiri nimba ari igikimana ni igice ubundo nkubise icyari cyo cyose nese ubundi VIP za ni fresh gaga ikingaho ndebera man man na mutipe onda mukoma ni sina ry'imana kamera ibuzamuka mana waba urebe waba wallahi kamera ibuzamuka ndamukoma
aze bo kugira amahane bigezaho ngaho ndayagira ne buri muntu wese rega ariko reka ngaho wera twihanganye n'umuntu uzi kuri uri umustar oye none erega ibi ngibi ntabwo twakwifata ngo tubikorere Samuel buriya mu mama wica Samuel ahubwo buretse uraza kure cyo nza guserera nawe ubundi wagiye kubafungurira gute nese bakurusha imbaraga igipanka ni ugishizwe wagiye ariko twagwe twa bana Samuel ngo afufureka kubigira intambara mwana ni sina ry'imana mana mva kubwira ibintu bigiye tujye tubasere tujye tubasere uri kubyumva ubu nyici yakazi niyo naba nta nakari mu mana ntabwo wemereye ngiye kuza kuntunga igikamera cyawe tutegeze tunavuga ihangane basi twamaze kubikora ihangane sibyo ihangane twamaze kubikora twagutunze twayigutunze kamera uri kwibyabaye reka tuganire imisoro nije kwazi mije kubwira mikorofone byawe ariko kamera ntabwo uri kukureba Mkara kajoma kawe ndaga koma, ni zine jimani wa ndaga koma Ujirengo ni blai Musa Ahuko mjire munava Esu mubisi jimani Munava hama, muva Nesu mungu uwele kutosha kugani na tuya Arutumtubi, arutubazo tukwa tutwa Tugani za tukwa wipanze, ije wazo bjawe tugani za tukwa wipanze Ok, rekangu wazo tubazo tuwili tutatubazo tukwa nzanyi Umeze kute kufachiri ya jeduko na nchigano chanyu Unuhuna semeze neze sinabundo mbeze neza urabyibishye amafaranga sura yishyura amafaranga uri buze kuyishyura mana y'umukiri ya mombye kufu nawe rigo urujo mwana uri umustari eh byemere ntungura kamera gutse nago bisekeje ariko birasekeje none se vuvura itamwiki basi tubabarira dukora ikiganiro ngiye cyo musabye no kumuva ntabye ibiganiro noneho nsasa noneho umuva mani muvaka iminota 5 2 minota 5 ntabye iminota 5 mani tukuganirize akantu gatoyo yego mani muvaha wereka fofo tuyihangarire reka dufate akantu gatoyo tuyihanga nushaka guhagarara gusa nushaka nugire gute ihangana mani ndukumva muri mwabwe cyane kuri muri byumwe uri muri 2 minota 5 oya basi 2 minota reka rero tugomeza kujya muri ibi wenda rije fofo turangize tugusanitize Ngaro tugusanitize. Oya guko turarangizanije nakindi. Oya cyari kuno kujumira. Fofo no, buretse gatoya mwana. Mana ngundi yimfisha ukuntu ushobora gutekereza na gato gatekereza ko ushobora kuza. Uncana uko kamera mana tangiye tugeze umbwiye. Please dupanga. Wowe rega, ikibazo nuko wabigize ibintu bikomeye cyane kandi no tuntu tworoheje. Ushatse rega wafata ibintu byoroheje. Tukaganira uko tubwira. Ari amakuru nk'abiri nk'atatu ushaka kukubaza. Kwa dukora ikiganiro hano haruguru turavuga tutereka tuze nka Kwa se kugwi ikiganiro nta ibintu byadandye dusangwe dukora siko kiri ikibazo ni uza kunungura gute ubuziga wonda zanyise zimeze gute Nicyo kitwa ubustari rero Ubwo se uramwana mwirukanishije none Inde Nese cyeka ko nayo mwirukane Ah umuzizi cyariko Eh Aha Ji man Buri bunzamuriye kamera bunzamuriye kamera kandi burakana ko nakiyoreka gira ngo ni blague mana nakiyo gira ngo ni blague ndagukoma ni sina ry'Imana oya ariko uvuze ko abantu batazi kugira bene iyo kamera mana none aho ubuze ibesho na giposting ugo kayi ya recording zero none ubuze ibesho na biposting mana ibintu nana biregera icyo kintu warukizwe Irapfuye twirekere ariko vo uri muri showbiz oya mujye mubona umuntu atavuga mukagira ngo burantagazi kuvuga mana ni sine d'Imana ibintu ndabirekere kugurakari bana tuganire umeze gute amakuru yawe nyine se ntuyabona kandi ibintu ngice kimikoro mana mbaduha wallahi ndabirekere akuka ko wowe ngoje kari kuza kancana hibi kamera bwo warebesheje kamera ku ruhande mana rebesha kamera handi Ya izimije se ari kundebesha Nago imikoro basi tuganire kamera itakureba ariko tuvuga Ntabyo kuganya none byose bizimye byose bizimye Nubwitse kwa mombesha amafaranga undi igwa ngana nawe Ariko amafaranga si vuba ntabwo yabuze hano ko wayabonye Kuyabona se n'umombesha umukire nase urumva azanjya kungarukaho Abona ndi muri jagari jagari n'izi gihe Ndumbwire kuri umustari muri Abasa abakiriye bawe sinako bibi I respect my job man Ariko reka umenye ko ufite abafana man baba bakeneye no kumenya biba bimeze gute kwa fofo rimwe na rimwe Kubimenya se utantunguye ntabwo ari ikintu cyoroshye Arije bavuga ngo arije ubu bababeshye. Twashaka ubundi nabo twatuzi ko nakoze makeup. Nandwo twatuzi kuri kumwe n'umukiriye. No kuri kose. Kandi wihangane nizere ko nakintu kikomeye kirimo. It is very simple. Take it easy.
Kuvu tumaze iminsi tubona kuri WhatsApp status yawe ari ifoto ya The Ben. Tubwire ifoto ya The Ben kuri status yawe. Irakureba. Nikukubaza tu umuntu. Kuri WhatsApp si yange, nimero si yange, telefone si yange birakureba ibyo posting. Tumaze iminsi tubona kuri status postinga kuri profile The Ben. Hari n'iki umva? Telefone ni yange nayiguye amafaranga yange. Hari kimwe kureba mani bo. Ariko turabizi ko The Ben. Mani cyo kuzi. Kandi watangiye kumpostinga kuje. Yewe nawe turarangiza nije ubyumve. Mani tubyaranya bo. Bibaye ibyo. Mani karuka pole ndeta naga. Mani gada ariko na. Umva fofu, wewe reka nkwereke. Twavuganye gute? Muzi n'ibyo bintu byanyu kwari ibintu gahoro ureke kubigira ibintu by'intambara. Bwana gade rebesa basi chaka ni uze na ti. Umva na okay dusubiye. Kwande man ndi kwande. Kumbye ngi bintu zimbi ndege kubigira intambara uri kwande. Man ndi ngara gucyo. Kugira man bingana gucyo. Niko wanekerezaga rero. Niko wanekerezaga. Tubwire wowe okay n'umuntu umwe uri muri showbiz twita tugenda. The Ben urampostinga kuri status kandi Saint Valentin igiye kugenda rwose nakubwiye ngo ntibikureba mani ntibikureba telefone ni yange posting ibyo nshaka The Ben ni umuntu kenshi nakaje muri no miss bari kumpostinga na nuriya wagiye muri miss witwa Uwicyeza Pamela ubu aramutse abonye wenda nuka wenda ashobora kuba afite nimero cyangwa se atayifite cyangwa se bagenzi bakamubwira telefone ni bakamubwira ati vo fari kumpostinga telefone mpostingisha ni wowe dushaka ko twatubwira okay tubwire wenda impamvu postinga The Ben cyane yaba kuri status ni iki postinga kutampostinga no bushake bwanje uburetse ku gara uburetse kuzamo kuko bavuna bashaka kamera n'ushaka ku kamera wenda hanze aho ngaho wowe kintu urije wamfasha sibyo wamfasha sibyo nk'umuntu uri muri showbiz gasoka ugasoka nk'umuntu uri muri showbiz dufashe The Ben uramupostinga wenda nakubwiye ngo ntago bifite uburenganzira bwo muraziranye umuntu nshaka muraziranye tube tuziranye cyo tutaziranye nta kintu kimwe imana ikureba posting ibyo nshaka fofo duherutse kubona kuri status nanone ubwo ngubwo ndi kuvuga kuri status uvuga ko ku Instagram oya ni siripa oya tubwire Instagram ya bara ya ni sina wallahi ni Instagram ya bara ya mani punda mani ndakunda oya tubwire Instagram ya bara ya ndakurega bara ya kinze nashaka kumbera nkabo ndi kukubaza kugira ngo tubyibura tuba abanyarwanda bagufashe kunzamura isukari igaruke twabonye uraramye kuvuga ko Instagram bayihakinze tubwire barayihakinze mva na icyo kimikoro barayihakinze irahari none ze kuki wari kuvuga kuri status ko baguhakinze Instagram ji ibyo bintu zabipangira umunsi wabyo cyangwa se ibyanjye nayo birangirira hano turi kuvugira nawe nukajya uburakari mugenzi aho ngaho wavuye muri iyo mudu ca isheni tukatinge se basi byibura kugira ngo uje muri mudu tuganire isheni jawu twari bino okay ubwo ni silipa nyine nabyo ndabishoboye oya wirwana wa namaza na crete ntabirenze wirwana ukagirwa umva fufu ubwo ko ibintu byose twagiye dukora muri cadre ya bibi byose tuganira ubu ngubu bibi bigiye kubinambara ariko bigaragare ko ubonye na bya bindi bajya bita ngo niba ari nuze aho kugira ngo rero umuntu aze gukubitirwa hano cyangwa se biriya bisiripa ndabona fofo wagira ngo ibintu bye ntabwo bimeze neza sinzi ukuntu twabigenza mwana fofo reka tugarire nk'iminota ibiri mwana ndizere ko ndabona ko bujyararakaye cyane sinzi ikibazo ntabwo mbizi nikora tuhanye nawe nakundi none se sanzu arakara kuriye yako yaba akantu none se ikibazo kiriye si umuntu uri muri showbiz subizi ikibazo buriya namwe mamuje nabi ariko mabuje buriya icyiza cye abantu baza kumusura baba babanje kumuteguza ko namwe mamuje mutunguranye muvana mu fofo none se dukatinge byibura gatoya mane fofo hano turi hasi ni hatari kweli mwana vana kamera unga ashobora kuyikubitira lakrete ashobora kwita anayikubita na lakrete fofo
Fofo yangane basi byigura niba nacyo bigutwaye tuganire nubwo byaba ari isegonda rimwe ariko byibura bino bintu birangire fresh wereka nurakare mwana nabo dushaka kurakara okay ashaka kondakara izi bitware izi mwana kanari adukomeza ikigano okay nari nkubaje ni the ben waramupostings The Ben Warren postings. We got to go and do sanitizing for the dancer. I wonder when we talk with the Nagwaziko with the Foeb. It is in the jeans. Nine the Ben Warren postings. The Christ status yav. The Kenya do kuri chigani. Wait, to begin the Ben Warren postings. The Christ status yav. It's quite a big one. Manibuye mikoro zayibona ruko nyishuye umva fofu Are you serious man? Zayibona nyishuye man. Seriye kandi. Iyo microphone iriho ibintu byose uri kuvuga uri kugira ngo ni blague iriho. Nakubwiye ngo uzayibona unyishuye. Wenze fofu. Nuko mbo guteye. Eh? Mani mwaje gukinisha umuntu mutazi mama waje gukinisha umuntu utazi to. Umva nkubwire ngo tubisoze rero. Ngo tubisoze kugira ngo tujye tukureka nyine ukomeze. Ese wari uri mu biki? Wari uri muri live dance nimba ari online dance nimba ari online love? Arindi mu kazi mani. Arindi mu kazi. No rero kuvukishe mani. Ngomba kubona indishyi yakababara. So ati mu kanaregwa mani. Sangwa mu kanaregwa byumvise. Na ha ha hundo mo na menye. Na wewe fofu, wewe ni bara na chombo kutoa, wache basi tu kato kuto, ni bara ingombo Diko fofu, umva. Iyo mikrofoni riu, ibyo kora byose. Ahubwo si wachizi nyabati. Na chizi nyari. Suri serious mwana. Tujye kuzimya tugireka dukate cutting mwana cutting kugira ngo cutting Very serious man fofo Twa cuttinge mwana reka tugende rero we duhereze microphone tugenda abone ufite buraka Nyine ngwire tuvugana ukuntu tugomba wenda kukwishura. Nyine tukwishura ikiganiro cyangwa tu microphone. Uranishura iyi microphone. Ngiye microphone zawe nari ko ngamunishi. Icyo ni ikintu cyambe. Ikindi cyo cyose nzabona icyo kiganiro mana ni sina jimana muza mu muzi dai kamure. Nzabari. Cut. Yeah, out. Cutting a man, ariko wewe uri gufotora ubundi bintu byakomeye.